muraho muraho neza cyane murakomeje shiti zanjye murakaza neza nanone nimba ushano bwa mbere njye ni Sierra hano tuva ku bintu byinshi cyane bitandukanye ariko uyu munsi namavuta ngiye kubereka promotion zose zihari hano kuri Lia Shop none n'ikindi kintu ku bantu wenda batarabimenya muri iyi minsi ndi mu Rwanda nimba wifuza kuza nka kugira inama ku bintu byose byerekeranye n'amavuta ku bintu byerekeranye na bino bintu byose tuvugano kuri iyi channel urampamagara kuri iyo nimero yanditse aho munsi none iyo nimero ikaba ifite na WhatsApp twavugana tukabiganira cyangwa tukabonana kuri Lia Shop mbambari amasaha mbambari mba nashyize kuri Instagram nimba unkurikirana kuri Instagram urabibona cyangwa mo kimwe tukavugana ubundi tugahana gahunda ubwo rero ndi kubereka ibintu byose ngiye kubibereka ibintu byose biri kuri promotion kuri Lia Shop twagiye ikintu cyambere ni aya mavuta ya Mitiderme aya mavuta ku muntu utayazi ni amavuta yagenewe gukiza ibiheri ni ibiheri akiza ibiheri byinshi bitandukanye ariko nicyo ngicyo cyonyine akora nimba udafite ibiheri aya mavuta nta kintu ari buze kukumarira naye abantu bafite ibiheri gusa nk'ayi promotion iriho hano rero nuko ngo aya mavuta ubundi agura 40,000 none ari ku 35,000 ariko ikintu kiza muri buze kunkorera nubona amavuta ukabona ayo mavuta mvuze urayakeneye uraza guhita ufata screenshot none uze kuza kwitwoherereza kuri iyi WhatsApp ya Lia Shop tukubwire ibiciro byayo na promotion yayo kirango nta kuko ninjya kuvuga ibiciro n'ibiki byose iyi video iraza kuba ndende cyane none rero twagiye amavuta ya kabiri afite promotion na yanga ya CeraVe amavuta meza cyane nayo yageneye kurepara uruhu rwawe n'ukuvuga ngo na amavuta wakoresha mu maso ukanayakoresha no ku mubiri amavuta ariko biterwa n'uruhu nanone ufite ntagari y'uruhu rwarwo rwose ariko yanga nayo nakozeho video nya sobanura neza nimbo warusanzwe akoresha ya rero nayo ari kuri promotion andi mavuta nayo ari kuri promotion amavuta meza cyane nanone ya Petit Marseillais yo kugira ngo wihidrate uruhu rwawe aya ngayo ntabwo yakoresha mu maso na amavuta yagenewe ku mubiri ariko hari abantu bashobora nanone kuyakoresha mu maso abitewe n'uruhu rwawe ariko ubundi ku mubiri ni meza cyane noneho andi mavuta iyi ngiyi Clarence serumu ya Clarence abantu benshi murayizi murabizi aya serumu abantu ngiri inama kuyikoresha n'abantu nimba ubona uruhu rwawe rwaratangiye gutakaza elasticite rusigaye rutari ferme mbese rutarambutse iyi serumu rero ukuntu uyikoresha uroga wamara koga ukayishyiraho noneho nyuma ugashyiraho amavuta usanzwe ukoresha iyi nayo rero ni serumu ubundi ihenze cyane ariko twayisize kuri promotion nziza noneho rero tugiye kugenda twihuta aya ngaya aya mavuta yo mu mutwe ni amavuta azwi ku isi yose hafi abantu bose noneho abagirana ati rero bo n'ibindi ugomba kuba uyafite iwawe ni amavuta agaburira umubiri wawe agaburira umusatsi wawe iyi ngiyi ni conditioner ni ukuvuga ngo woga mu mutwe iyo umaze koga mu mutwe uyashyiramo ariko mu gihe nkiri kuvuga ku byo ku mavuta yo mu mutwe promotion ikurikiyeho ni ya mavuta yacu akuza umusatsi aya mavuta maze igihe narayaberetse ariko kugeza kuri isaha maze kubona feedback nyinshi z'abantu babwiye ukuntu koko aya mavuta akora ijana ku ijana kandi nanjye murabizi ko ndi guterekana tirere aya mavuta ntago nshobora kuyabura n'umunsi n'umwe nuko ngo rero aya ngana ari kuri promotion waho ushobora kuyakoreshanya n'aya ngaya biragendana cyane agiye rero tukiri mu misatsi turahita tujya ku mashampoo ya shampoo zo zifite promotion itabaho izi shampoo ni na masabune nyine yo koga mu mutwe noneho ukiza cyayo aya masabune agiye arimo na salicylic acid yagenewe gutuma uruhu rwawe nimba uri umuntu ukunda kugira imvuvu umuntu ukunda kwishimashima mu mutwe cyangwa gushusha mu mutwe
ya shampoo ni meza cyane azajya agenda koze neza ubunda nakize ibyo bibazo byo gushishuka mu mutwe no kwishima tukiri mu mashampoo rero turaza kujya no kuraya ngaya yo murayazi diyo mashampoo twahereyeho tuvuga iyi ngiyi ni après shampoo iyi ngiyi yo ikaba iyo mu mutwe nyina ari iyo koga nukwanga ukuntu yikoresha urabanza ugafataho gakeya ukoga mu mutwe ubundi ukongera ugafataho kandi gakeya ubugomba gukora inshuro ebyiri ariko ni shikai kai ni shampoo naturel ijana ku ijana ariko ntago igira impumuro nkiyo twakoze ya mamaske yacu y'igitunguru iyi shampoo yifite urishima cyane gukwitikuramo impumuro yose y'igitunguru yari iri mu musatsi wawe none nsubiye inyuma gatoya aya mashampoo yandi yo afite impumuro kandi akumura neza cyane imisatsi yawe igasigara ihumura neza murayizi nk'iyi marque ya Dope ikintu kibazwiho cyambere ni ugukora ibintu bihumura neza sibyo twagiye rero nukubago promotion nyinshi kagerageze kwihuta nsubire mu mavuta noneho iyi ngiyi ni 55 ni 55 hash plus Paris murabize nk'abantu abantu benshi bakunda gukoresha efficacité yayo ubu ariko iyi ngiyi nayo performance multi action nayo ni nziza cyane na mafuta guhereza nyine uruhu ntagakitukuza ahubwo guhereza nyine uruhu rwiza binyerera rurambutse gukoresha ku mubiri ayaga rero nayo ari kuri promotion noneho akaza amasabune nk'iyi ngiyi Tahiti isabune kuvuga ngo iyi sabune ihumura neza ni sabune yo koga ku mubiri ariko hari n'abantu bayoga mu maso iyo ufite uruhu rusanzwe wayoga mu maso iyi ayandi mavuta darona ari kuri promotion naya ngaya na mavuta yagenewe abantu bafite uruhu rwumutse cyane wayahereza n'uwayasiga n'umwana mutoya na mavuta yagenewe igihe uri kwishimashima nibwo ugira ikintu cyo kwishimashima ku ruhu ibintu byose aya mavuta ni meza cyane ubundi tugata tuza ku isabune rero Paula's Choice murabiza ibintu byabo byose byinshi ndabikunda kubera ukuntu ibintu byabo bikora ijana ku ijana nubwo biba bihenze ariko birakora aya masabune yabo rero yose arakora ijana ku ijana noneho nk'iyi ngiyi yagenewe n'imvuri wa muntu ujya nko kuzuba ugatangira kuba umutuku ibintu nk'ibyo akangaka niko uba ukeneye sibyo noneho hakaza kuza n'amavuta yayo nayo meza cyane ibi byose bya Paula's Choice binabyo biri muri iyo promotion nyuma dite tujya kuri #26 nta kuntu najya muri promotion ngo simba hiya #26 ntabwo byaba byumvikana ubwo rero iyi ngiyi nayo ya karoti murabizi ni amavuta meza cyane adatukuza ntagatukuza araguhereza uruhu rwiza ariko umuntu wese ugiye kuri aya mavuta ubuzi ko ugiye kuyagumaho igihe kinini kugira ngo ubone rizatu ugomba kuyagumaho igihe kinini ntabwo ari icupa rimwe ngo ubundi bibe birarangiye ubwo rero aya mavuta nayo ni uko ayandi ndashobora kubabiriraho promotion iyi miti derme nayo ni amavuta meza nayikoreye video yayo yose ndi kuyibabwira ubwo rero nari kuri promotion tukajya kuri SWAB ni ka kantu gatanga ububobere mu myanya noneho ariko akaba atari umuntu wenyine ufite icyo kibazo ahubwo ushobora no kugakoresha kugira ngo uhindure ibintu ubwo rero naho nagakozeho video nakagaka nako kari kuri promotion mbese ibintu biri kuri promotion ni byinshi cyane amavuta ya miti derme ariko yayandi y'umuhondo aya mavuta ni meza cyane akunda kubera abantu bafite uruhu rw'amavuta ariko akagwereza uruhu rwiza pe rwaru rwiza sibyo rwaruhu rw'imereye nk'urw'umwana mutoya aya mavuta ni meza cyane noneho hanari nibagiye ya mavuta yandi nanone yo mu mutwe anahumura neza cyane kugira ngo imisatsi yawe ibe iri inorohere aya mavuta nayo mu misatsi nayo ari kuri promotion sibyo
noneho andi akurikiyeho Yves Rocher iyi ngi ni exfoliant ni scrub yo koga ku mubiri uyoga nka kabiri konyine mu cyumweru cyangwa gatatu ariko ibiri guhumura neza ubundi uvuye koga uruhu rwawe ruba runyerera iyi ngi rero nayo iri kuri promotion noneho tukaza iyi ngi nayo ni yo koga yikoga nimba uri umuntu ukunda kugira uruhu rukuma cyane iyi sabune igufasha muri ibyo aho noneho uva koga uruhu rwawe rutumagaye habe na gato ubwo rero ayanda ari kuri promotion ni Francoise Bedo yo mu maso nayo ni ya karoti na aya mavuta ntagatukuza no kwisiga mu maso gusa ntagatukuza arakesha gusa sibyo noneho afite ibintu byinshi cyane umva ibi bintu byose maze kuvuga hano biri kuri promotion ntago ari biri kuri promotion ku bantu baje ngo tubonane biri kuri promotion ku muntu wari wese ubyifuza ariko rero abantu bazaza ndi hano nukuba ngo nuzajya uhagera nyuma yo kugura ibyo wari wifuje nzajya nguhereza ikindi kintu mbona ukeneye nimba wenda mfite utuntu nk'aka ngaka naka maske ko kugira ngo uruhu rwawe ruzane amazi nimba dukona uruhu rwawe ruri kubura amazi kano nzajya nkaguhera ubuntu cyangwa nguhereza akagifti murabizi udupapa uduki twose badufite fite utuntu twinshi cyane dutoya ko kuzajya mbahereza abantu bamaze kuza deja mwabibonye ubwo rero nkiri muri promotion iyi sabune nayo iri muri promo iyi ni ya sabune nziza cyane ya nitrogena nayo uruhu rwamavuta barayikoresha nta kibazo ni sabune nziza yo mu maso utuntu twa Colors Choice ibintu byinshi mbese biri kuri promotion ubwo rero nshuti zanjye niba hari ikintu kiri hano wumvisha ushaka ni ukuza guhita utuma uhamagara kuri iyo nimero yo kuri iriya shopi iri aho ngaho hasi ubundi ukaza bakaguhereza icyo wifuza noneho nanone ikindi kintu ushobora gukora ni ukubabaza wenda ukavuga ati mfite uruhu runaka ariko mungire inama mukurikije mu bintu biri muri promotion naho twabigukorera nta kibazo nshuti zanjye rero mwakoze cyane gukurikirana iyi video nizere ko hari icyo wabamariye mukomeze mugire ibihe byiza naho ubutaha none bigaragara da na telefone yawe iri kuri promotion dore aciye no wow iminota 14 deja